Next time hari abana benshi bafite ubushobozi bwo kujya ku bindi bigo, ariko hari n'abandi twebwe tudafite nk'ubwo bushobozi. Next time uzasanga abakobwa benshi barabaye indaya cyangwa ibirara, kubera ko nta bushobozi dufite bwo kwiga. Va abana nubwo baba batwaye ahandi, ni ukugenda ariko uhangayitse nk'umubyeyi. Ntuzi ngo ikigo bamujyanyeho kizishyura angahe. Niba wenda ubushobozi ari buri hejuru, ashobora kwiga wenda y'icyo gihembwe kimwe, ubutaha agataha akicara bitewe na minerevari yaho bamwohereje. Rero inama agombaga kuba uyu munsi, ejo badutunguza saa 8, bamwe badahari twagiye no mu kazi kandi ka leta, badutunguza baza ari imyanzuro bafashe. Amarira n'agahinda ni byose ku babyeyi bareraga muri iki kigo cy'amashuri cya Ecole Secondaire Remera Mbogo mu karere ka Rulindo, nyuma y'imyanzuro yafashwe n'ubuyobozi bw'aka karere ndetse n'ikigo cya NESA, ngo ku bugenzuzi bwakozwe bugasanga kino kigo gifite ibyo kibura, ibyatumye begekaho imiryango. Abana bigaga muri iki kigo bashakirwa ibigo mu yandi mashuri, aho bavuga ko ubuyobozi bwabatekerereje, ikindi bakabifata nko kubasuzugura, ngo kuko ngo batakagombye kuba barahaye uburenganzira ubuyobozi bw'iki kigo bwo kwakira abanyeshuri, kandi hari ibyo babona ko bituzujwe. Ni ukuvuga ngo twe badutumyeho inama tuzi ko ari iy'ababyeyi isanzwe, yari ku uyu munsi kwa gatandatu, bahita bayitunguza iba kuwa gatanu. Tuzi ko wenda ari bimwe by'ababyeyi bisanzwe, wenda ari minerevari cyangwa ibindi bintu bagiye kongera ku kigo. Tugeze aha ngaha dutungurwa n'uko batubwiye yahise ibaye saa 8, tuhageze ntiyaba basinze ibyo bari barimo. Dutungurwa no kutubwira ko ikigo bagifunze, ngo hari imikorere mibi, kandi tujya kuzana abana ntago bigize batubwira ko hano hari ikibazo. Kwishyura ibikoresho dukora buri kimwe cyose, umwanzuro uje baravuga ngo ni ukubashakira ikindi kigo cyo kubatwaraho, kandi ikigo ntiwakijyaho utongeye gushaka ibindi bikoresho bishyashya. Umwanzuro badufatiye urabangamye, bakabaye baduteguza tukamenya ngo abana barerekera he, ibikoresho tuguze bibaye impfabusa, ku kindi kigo baradusaba ibindi bikoresho. Ni ibintu bitugoye cyane nk'ababyeyi, kuko ntibaduteguje nibura ngo bavuge ngo abana banyu tubahaye igihe iki n'iki, hari abazakora uwa gatandatu, hari abazakora uwa gatatu. Ni ukuvuga ngo abana nabo barajagaraye, ababyeyi turajagaraye. Reba umwana yagiye gutangira umwaka, ugura ibikoresho byinshi, usohora amafaranga menshi, kandi ntabwo wajya ku kigo gishyashya utaguze ibindi bikoresho bishyashya. Kuri ubu icyifuzo cyanyu ni ikihe, nimba umwanzuro bamaze kubona? Icyifuzo ni uko mwatuvuganira bakaduha nibura umwaka, abana bakaba biga bagakosora ibidakosotse, ariko batatugoye kugira ngo twongere tubone ubundi kundi kwiyubaka, bitewe n'ukuntu ikigo barimo kukigenzura n'imikorere y'icyo babasabye, bakareba ko babikora neza. Abana babiri hano mu by'ukuri ntaduhangayikishije cyane. Ahantu bajyanye umwana umwe bamujyanye mu karere ka Kamonyi, aho bishura 135,000. Ni ukuvuga ngo bigaga bataha bishuraga 190,000. Ubwo ngaho utekereza babajyanye babiri ku mafaranga utateganyije 135,000, uhita ukuba kabiri, ubwo 270,000. Yego, igihembwe kimwe. Ubwo mu by'ukuri ababyeyi twabuze icyo twakora. Mu by'ukuri ni depanse badushizeho, bakagombye kuba bararebye mbere. Nk'uko wabibajije, NESA yari ibizi ngo icyo kibazo ko gihari, igira ibyo ibere komanda ko bagomba gukosora. Ikigo baracyemerera, babaha na accreditation ko baza bagatangira. Tugira n'amafaranga twishura mbere, na meya araza ubwiwe aragisura ubwa mbere, ubwa kabiri. Ukwezi none kurarangiye. Uyu munsi rero umwanzuro bafashe ntabwo wakagombye kuba ukwiye. Mu by'ukuri bakagombye kubanza akareka niba ari igihembwe kikarangira, bakanaduteguza cyangwa se umwaka ukarangira, hanyuma bakabona kuduteguza nk'ababyeyi. Ikindi cya kabiri, hari ibyo bari basabye gukosora ikigo. Mu by'ukuri nk'uko nikubwiye, njyewe nderera hano, maze igihe nderera hano, bari basabye gukosora iriya korotire ngira ngo nawe uze kuhanyura hariya, urabona ko yari yatangiye kuba. Bari basabye gukora amasuku,
njyewe nkuko nabikubwiye ntuye hano mu nkengero z'iki kigo amasuku mu by'ukuri yarahari amadorotwari ibitanda n'ibiki byose byarakozwe ariko bitungujwe ejo aho badutumye rero inama yagombaga kuba uyu munsi ejo badutunguza saa munani bamwe badahari twagiye no mu kazi kandi ka leta badutunguza baza ari imyanzuro bafashe rero mu by'ukuri turumva ibyo bintu bafashe ntabwo bisobanutse n'ubundi nk'uko perezida wa repubulika akunda abaturage asanzwe arenganura abaturage turasaba kuko yarenganura kino kigo abanyeshuri ababyeyi turababaye ngira ngo nkubwire nyakubaha umunyamakuru hari ababyeyi benshi abana bagiye kureka kujya kwiga hari nk'abana bishurirwaga hano n'umushinga kompasiyo bakabishuriye bya 35,000 by'abana biga bataha uyu munsi rero bamubwira ngo arajyana umwana mu kigo cya 35,000 n'ibindi bikoresho buriya iyo ni minerevari gusa uwo mwana si urumva umubyeyi n'ubushobozi usi urumva biri bukunde mu by'ukuri abana n'ahangaha uzi ko bazahari hari abari kukubwira ati ubushobozi ntabwo turi bubone nanjye ubwanjye uri kukubwira gutya mu by'ukuri nta bushobozi mfite ibi kandi ntabwo bigibwa kure n'abanyeshuri biga muri iki kigo bavuga ko ababyeyi babo babafite amikoro make ngo mu gihe boherejwe mu bigo birimo kwishyura amafaranga akayabo ngo none kuri bo bakababona ko bigiye kubagiraho ingaruka zo kuba ibirara abandi bakibera indaya nize guhera ahangaha mu wa mbere kugeza mu wa gatatu umwanzuro rero wo kuwufata wo kugifunga ntabwo ari byiza ku bantu bose next time hari abana benshi bafite ubushobozi bwo kujya ku bindi bigo ariko hari n'abandi twebwe tudafite ubwo bushobozi next time uzasanga abakobwa benshi barabaye indaya cyangwa ibirara kubera ko nta bushobozi dufite bwo kwiga niba ahangaha nazaga nkatanga igice aho ngaho bazanjyana ntabwo nzashobora gutanga igice bazahita banyirukana kandi nta bushobozi mfite bwo kujya ku kindi kigo ubwo rero tuzaba indaya cyangwa tube ibirara twebwe nk'abanyeshuri ba Remera Mbogo twifuzaga ko rwose babatoriye bakaduha nk'igihembwe tukabona uko twitegura kuko bije bitunguranye byatubangamiye natwe ubwacu twabuze uko tubigenza nta nubwo turi kwiga meya wa kano karere ka Rulindo atubabare rwose abaduhaye nk'igihe twitegure nk'abanyeshuri natwe turi abanyeshuri bakeneye gukora mu wa gatatu nibatangira kuduhindagura ntabwo tubibashe uko twiga ikintu twasaba badufasha wenda bakaduha bakadushyira mu bigo bya leta tukagenda tukiga urumva tukiga tubayeho neza ukagenda tukiga tubayeho neza nta bindi bintu by'ibibazo birimo umunyarwanda yaciye umugani ko ururi kumbwa ruri no ku muhigi abarezi bakoreraga muri iki kigo nabo barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'uko kuri ubu ngubu babaye abiyongereye mu mubare w'abashomeri cyangwa se abatagira umurimo ku bw'umutekano wanjye amazina yo ntabwo ndi bushobore kuyavugira aha ngaha ariko bitewe n'ukuntu twabonye bafunze ikigo ni ibintu bisa naho bitunguranye binagoye no kubyakira kuko ikigo bagihaye accreditation batwemerera gukora ubundi tuzi yuko ibigo babifunga mu mavakansi abana ntibigere baza kwiga baduhaye accreditation batwemerera gukora turaza turitegura ibyo badusabaga ubuyobozi bwagerageje kugira bimwe bashyira mu bikorwa nk'urupangu bari bari kurwubaka makiceni n'ibindi ariko icyadu ibitanda byari biri gukorwa n'ibindi byinshi ariko icyadutangaje ni uko ku munsi w'ejo twagiye kumva ngo baragifunze ku bintu bitunguranye ubwo rero tukaba dusaba ko icyifuzo cyacu nkatwe abarezi dutakaje akazi turagira mudukorere ubuvugizi dutakaje akazi ntituzi ngo turerekera hehe urumva ni ibintu bibaye bitunguranye ntitwiteguye ni ibintu bibayeho tutazi ngo biturutse hehe ikibazo ni ikihe dutakaje akazi ubu ngubu situzi ngo imiryango igiye kumera gute turasaba rero yuko mwadukorera ubuvugizi nimba natwe uko leta yimuye abana natwe nimba badufasha bakatwimurira mu bindi bigo kugira ngo tubashe gutunga imiryango umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinzuzi Nzeyimana Yohani Vedaste avuga impamvu nyamukuru bagendeyeho mu guhagarika iki kigo mu buryo bw'agateganyo nibyo koko iki kigo cya ekore segonderi ya Remera Mbogo ni ikigo cyigenga cy'itorero ry'abametodiste libre mu Rwanda
guhera ku munsi w'ejo nibwo ababyeyi bamenyeshejwe yuko ikigo cyahagaritswe nyuma y'ubugenzuzi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu kibifitiye ububasha NESA, bo baje kugenzura imikorere y'iki kigo na gahunda zacyo zose zitandukanye, basanga harimo ibitujuje bituma batujuje, bityo rero nk'urwego rufitiye ububasha afatwa uburenganzira bw'uko ikigo cyahagarikwa. Ariko nk'urwego nk'ubuyobozi, yaba NESA n'ubuyobozi bw'akarere, bafatikanya kugira ngo abana b'abanyarwanda bigaga muri iki kigo batagira ibibazo, batandagara bakabura ahandi ho kwiga, babashakishiriza ibindi bigo mu gihugu bakwiye kwigamo kandi birimo amashami n'ubundi bigaga ahangaha. Ibyo rero byakozwe, abana bose bashakiye imyanya yo kujyanwamo, kandi hari habaye n'inama y'ababyeyi, bose babitangarijwe bageze aho by'ubwo bugenzuzi bwakozwe na NESA. Ababyeyi barabibona nabo barabyemera, nta n'ikindi kindi kuko byagaragaraga mu bugenzuzi byakozwe. Ubwo rero ikikurikiyeho muri uyu mwanya, akarere n'ubundi kashatse imodokari zigomba gutwara abana zikabageza ku bigo bagomba kwigaho, kuko nta mwana n'umwe ugomba kubura aho kwiga. Ku ruhande rw'abanyeshuri barimo kurira yo kwarika ngo kubera yuko amikoro ntayo kurubaka bagiye kuva mu ishuri bakayoboka iyo muhanda, nabo bamara impungenge. Nta mwana ukwiye kuba yavuga ngo yaba indaya, kuko icya mbere cyakozwe ni uko hashatswe ibindi bigo abana bazajya kwigamo bigendanye n'amashami bigaga, kandi amashuri bazajyamo ayo umwe twashoboye kumenya, ntabwo n'ubundi amafaranga bishyura atandukanye cyane bari basanzwe bishyura. Hanyuma uwo mwana wundi kandi byananira cyane nk'abana mwavugaga basanzwe aribo muri uyu murenge bigaga bataha, imiryango yabo wenda ifite abandi bana bigaga benshi, ku buryo kubashyira umwana muri kujya kuba mu kigo uwo bizananira natwe nk'ubuyobozi turi aha ngaha. Uwo mubyeyi n'ubundi azatwegera, dufite amashuri atandukanye mu murenge arimo leta yubatse, dufite amashuri y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 9 n'imyaka 12, nta mwana rero wakwiye kuba aho kwiga, kandi amashuri leta yubatse ahari azadutubafasha. Ubwo twakubukaga muri iki kigo umutekano wari ugikajijwe, hamaze kugera bisi zigera muri ebyiri zari ziteguye gutwara abanyeshuri bari bamaze kuzinga utwangushye bitegura kujya gukomereza ubuzima mu bindi bigo by'amashuri boherejwe. Mu majwi y'abaturage umuhanda wose ntibatinya kuvuga ko ubuyobozi bwaba bwakoze igisa n'igikomisiyoneri mu bindi bigo by'amashuri, cyangwa se hakaba haratanzwe ruswa kugira ngo kino kigo gihabwe uburenganzira bwo gufungura mu gihe babonaga ko hari ibyo batujuje. Ibyo basaba ko inzego zirimo polisi ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIBU bakagombye kwinjira muri iki kibazo, ababyeyi ntibaharenganire ndetse n'abanyeshuri bakavutswa gusiragizwa. BTN TV mu murenge wa Kinzuzi wo mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda, Ndindahiro Valensi Papi.